Umugabo yabishatse abana yabakupa. Bivuze ngo umugabo, aba bantu batubyaza, aba bantu Ngo abantu bagira bate? Rena. Oya, hari akantu utambitsemo. Batubyaza abantu. Abantu babyaza. Batubyaza abantu, urumva? Ariko buriya uzi ko hari akantu abagabo batiyiziho. Nongeye kubifuriza amahoro y'Imana, nizere ko mumeze fresh, abantu mwese mubara natwe umunsi ku munsi. Ebana kabisa, mutuma ngenda mbakunda iyo mbonye mwakoze subscribe. Ariko rero Dushimira episode y'uyu abakunzi munsi. bacu, dushimira abakunzi bacu. Yego. Wowe wakoze subscribe, ariko banza ushimira aba bantu. Ni ukuri ndabashimira mbikuye ku mutima, muri abantu b'ingenzi. Kandi ibi biganiro dukora, iyo ubigumanye wowe ubwawe ukabireba, ugatuza, ugakuramo akawe, ugaceceka, jya wibuka ko ufite muramu wawe, jya wibuka ko ufite umuvandimwe, jya wibuka ko ufite umuntu ushobora kuba arimo kugongwa n'ibi bibazo kandi yenda byari kumugirira umumaro. Nimureke nyamuneka duhindure isi nziza aho dutuye, iwacu mu ngo, ndetse n'abo tubana tubabanire neza mu kazi ka buri munsi, muri bizinesi. Nta mugabo upanika, ahubwo Mbona no arategura. kubaza aba bantu, mbona no kubaza aba bantu, ni ukuri ko Imana mbacyamure, mbabwire, ndabihanangiriza kandi. Ariko sha, bihanangirize. muzajya mwumva iki kiganiro, mwumve uhereye ku ntangiriro ugeze ku musozo, nta like, nta comment, nta subscribe, nurangiza ukureho ugende. Hari abantu bagira ubugugu, ariko abantu banjye bo ndabizi n'abana beza, babanza bari akazi kenshi, ariko ubwo tubibukije baraza kubikora. Ngaye nguko nakagaruka. Nge mwari kumwe kuri mikoro ya mbere nitwa Niyongira Bernard, imbere kuri screen. Kuri mikoro ya kabiri turi kumwe na Elevania. Elevani. Hajya niwe. Ni Elevani, umubyeyi ubakunda. Kandi ikindi ubasaba kugira ngo ni ukuri umuntu wese mu rw'uruhande yisuzume, ahindure isi ye nziza. Ya. Mugira amahoro y'Imana, naho ubutaha. Turabakunda cyane.